Amakuru ababaje cyane, amakuru ateye agahinda atugezeho aka kanya. Turi ku itariki ya gatatu, ukwezi ni ukwa gatanu, turi ku wa mbere, umwaka n'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane. Ni amakuru ababaje nk'uko uriho urabireba kuri iyo skrini yawe. Uyu mubyeyi witwa Gacyara, uyu mubyeyi Gacyara ni umugore wa Pasiteri Kayumba Emmanuel. Uyu reka mubibutse, abantu basengeye igahini muri Victory muramwibuka, kuko yari umushumba wa Victory igahini. Uyu mugore we yapfuye mu buryo navuga ko bubaje cyane, ariko kandi muri Bibiliya haranditswe ngo hahirwa abapfa bapfira mu mwami. Inshuti, imiryango, Pasiteri Kayumba Emmanuel, abantu benshi bamenye uyu mubyeyi, abanyetorera, abantu benshi basengeye muri Victory, abantu benshi bari kurizwa cyane bapostinga uburyo uyu mubyeyi yatashye. Uyu mugore wa Pasiteri Kayumba Emmanuel, DC Kayumba Emmanuel, byagenze gute? Ese bimeze gute? Iyi nkuru y'urupfu rw'umugore wa Pasiteri Kayumba Emmanuel rwagenze gute? Ese yaba yazize iki ko abantu benshi bari kumupostinga ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, aho bari kumwifuriza kuruhuka mu mahoro? Uyu mubyeyi biravugwa ko yahitanwe n'impanuka, ariko kandi uburyo yapfuyemo n'abantu umwe, nibyo bintu biri kuriza abantu benshi cyane. Ejo ku cyumweru yarahagurutse, ejo hashize ku cyumweru ku itariki ya kabiri z'uku kwezi kwa gatandatu, arangije ajya gusenga. Agiye gusenga, hanyuma ubwo yavaga ku rusengero atashye, biravugwa ko uyu mubyeyi yakoze impanuka avuye gusenga ejo ku cyumweru, ibye bihita birangira. Abantu umwe n'agahinda gakomeye cyane, nayo mpamvu nakomeje mbabwira ngo hahirwa abapfa bapfira mu mwami, kuko baba baruhutse imiruho n'imihate by'iyi si. Uyu mubyeyi yakoze impanuka avuye kwiragiza Imana. Abantu benshi bari kuvuga bati mu by'ukuri Imana yakoreye imuhereze iruhuko ridashira. Umwe mu bantu bakoresha imbuga nkoranyambaga wapostinze uyu mubyeyi ndetse n'ifoto igaragaza umugabo we, yagize ati "Rest in peace Gacyara." Uyu mubyeyi niko yitwa, aho yakomeje agira ati "Inkuru ibabaje imenyekanye ku manwa yo kuri iki cyumweru ni urupfu rw'umugore wa Pasiteri Kayumba Emmanuel, yitabye Imana azize impanuka ubwo yari avuye gusenga. Imana ihumurize umuryango we, inshuti n'abavandimwe. Pasiteri Kayumba Emmanuel abasengeye igahini muri Victory muramwibuka, niko yakomeje yandika. Yari umushumba wa Victory, Imana ihumurize kandi yakire mu bayo umufasha we Gacyara. Abantu benshi bari kugaragaza imico y'uyu mubyeyi, mu by'ukuri bari kugenda bagaragaza uburyo yakundaga abantu, yakundaga gusenga, yakundaga umuryango we. Wumve ngo n'amarira akomeye cyane kuri uyu mubyeyi witwa Gacyara, waje kuza kuba wakwitahira muri ubu buryo. Benshi bari kwandika ibitekerezo, hari uwo yitwa Liliane aho yagize ati "May her soul rest in peace." Undi ati "Ntabwo nzi uyu mubyeyi, ariko arambabaje cyane gupfa avuye gusenga kweri." Ati "Birababaje cyane." Undi ati "Mana we," ati "Gacyara we ni ubusinda byumva pe, Imana ikwakire mu bayo." Ati "Gusa buriya niko Imana yabihisemo." Ati "Kandi buri wese afite umunsi azatahiraho n'ikizamutwara." Undi ati "Rest in peace Gacyara, twihanganishije Pasiteri
Emmanuel biragoye kubyakira ariko aheza ni mu ijuru kandi Gacara tuzongera guhura nawe turi ku nyanja y'ibirahuri. But rest in peace Gacara ndati ni igihe cye cyari kigeze yitwa Abdul Kante. Hari undi wagize ati Imana nyiri humure ryose humurize DC Kayumba n'umuryango wose ndetse n'itorero. Undi ati DC ndamwibuka igahini muri Victory ati nakundaga kubona uyu mubyeyi yaje gusenga ati kanswe ko umugabo we yari umushumba wa Victory hariya igahini Imana yakire mubayo uyu umubyeyi ndati witeka abana umuryango we ababere icyomura aheza ni mu ijuru hatazaba kugura abacu ndari yitwa Kagabo Inosa ati polisa na ku muryango wa pasta Imana ibahumurizo ndati yo intwari iratashye ndati ni ukuri w'umugeni aratashye ati gusabira babaje cyane ati nta kundi niyo nzira ya twese. Urupfu rw'Agacara ruri kubabaza abantu benshi cyane ngira ngo n'ibitekerezo byinshi abantu benshi bari kugenda bapostinga bari kugenda bagaragaza urwibutso bafitanye n'uyu mubyeyi banahumuriza pasteri usigaye wenyine donc wumve ngo birababaje cyane. Ibintu biratwigisha iki mu by'ukuri twiyeze twihana ibyaha ariko kandi tunabyirinde ntidukore ibyaha ngo duterere iyo ngiyo ngira ngo niba navuga ngo icyahari ni kamere muntu kamere kujya muntu ikozwe n'ibyaha ku buryo ureba ugacumura ukajya ugacumura ukavuga ugacumura niyo mpamvu buri gihe cyose tuba tugomba kwegerana n'Imana kuko iki kintu ugiye kuvuga ngo ntawe uzi umunsi n'isaha azatahiraho. Mu by'ukuri twiyeze uyu mubyeyi yaravuye gusenga wabyumvise ntabwo yarazi ngo biri bugende gute yari mu rusengero bariho barigisha amateraniro arangira arataha ntabwo yarazi ngo nta n'agatekerezo ko kuvuga ngo ndataha ryari ni ukuvuga ngo nawe uriho uradukurikira nyuma y'iminota itanu ushobora gutaha nyuma y'amasegonda ushobora gutaha ahubwo icyiza mu buzima bwose umuntu ariho ni ukwiyeza akiringira Imana agasenga agafasha bagenzi be agakunda mugenzi we nk'uko yikunda kubera ko ntabwo uzi umunsi isaha ushobora gutahiraho nk'abantu mwe tubeho twiyejeje tube mu Mana. Pastor Mpyisi yakundaga kubivuga avuga ngo mu bwonko bwacu twimikemo Yesu Kristo mu bwonko bwacu habemo Imana. Niyo mpamvu mu by'ukuri abantu benshi ngira ngo babajwe cyane n'ukuntu Gacara yaje kuza kuba yataha mu buryo navuga ko nyine nawe byumva ko ugiye gusenga abantu mwasenganaga mu kumva ngo umuntu ngakoze impanuka ngo birarangiye ni ibintu mu by'ukuri abantu benshi bagaruseho bamwe baravuga bati mu by'ukuri twiyeguriye Imana kuko nta wubuzi ngo biragenda gute urumva yari yagiye gusenga Imana ariko kandi za kuba yanamutwara nyine ubyumve ngo abantu benshi uru rupfu rwabakoze ku mutima abantu benshi bababaye cyane abantu benshi bazi uyu mubyeyi bababaye cyane umuryango we birumvikana turawihanganisha pasiteri wari umugabo we ni ukuri birakomeye kubyakira ariko abantu twiringira Imana tuba muri Yesu Kristo twizeye ko hari igitondo cya kabiri cy'umuzuko tuzongera kubonana n'abacu twabuze tuzongera guseka bya bihe byiza twagiranye dok bizaba ari ibihe by'umunezero. Urupfu kurira imibabaro ntabwo bizaba ikibukwa ukundi bizaba ari ibihe by'umunezero. Reka nsoreza aha ngaha ndabakunda cyane nitwa Shadu iyi ni Shadu 250 TV ni butara kandi subscribe ubikore tujye tubana mu nkuru n'ibiganiro tugenda tubagezaho gatanu kuri gatanu mukomere.